kugamburuzwa kwa guverinoma y'u Rwanda ngira ngo ni ubwa mbere byaba bibayeho mu mateka y'iki gihugu, ariko ntabwo biteganyijwe. Rero gutekereza ko hari igitutu kizatuma abanyarwanda bazabyuka mu gitondo bakumva ngo hari umuntu wafunguwe kubera igitutu cy'amahanga, ntabwo biriho. Abishyungira ngo Insinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha. Honorable Minister, mumaze kuvuga ko u Rwanda niyo rwaba ruri muri Congo ntago rwagiye ku nyungu zo gushyikira M23, ahubwo ni ukurinda ubusugire bw'igihugu. Mu cyongereza niba mbisobanuye neza, ese UN yo kivuga ko ifite ibimenyetso k'ingabo z'u Rwanda ziriyo, murabivugaho iki? Murakoze. UN iravuga ko ifite ibimenyetso bigaragaza ko ingabo z'u Rwanda zagiye muri Congo. Icyo navuze ahangaha cyasubizaga ikibazo cy'uko u Rwanda rwaba rushyigikira M23, navuze ko atari byo. Navuze ko icyakorwa cyose n'ingabo z'u Rwanda cyaba kijyanye no kubungabunga ubusugire bw'igihugu ndetse no kurinda umutekano w'abaturage bacu. Ariko kandi nongeyeho ko ibyo byose bavuga M23 uyu munsi ifite aho yaturutse. Ikibazo gikomeye cy'umutekano wahungabanye bikomeye imyaka myinshi 20 irenga ishize, hafi 30, mu burasirazuba bwa Congo, ndetse rimwe na rimwe bikototera n'ibihugu bituranye na Congo birimo u Rwanda, bishingiye kuri Jenoside yakozwe mu Rwanda yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, aho ingengabitekerezo yayo yimukiye muri Congo ijyanywe n'abari bakoze Jenoside mu Rwanda. Bagiye bashyiraho n'imitwe yitwaje intwaro igamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Hari indi mitwe yagiye ishyirwaho nyuma, imwe igiye ishyizweho n'uburyo bwo kwirwanaho kugira ngo bahangane n'iyo mitwe irimo FDLR n'izindi, harimo na M23 y'ejo bundi. Rero ushaka kubona igisubizo kirambye ku mutekano muri burasirazuba bwa Congo ndetse no muri aka karere agomba kureba ikibazo cya FDLR, kuko nicyo kibazo gishamikiyeho ibindi byose. Imikoranire ya FDLR n'ingabo za Congo nayo irazwi, nizo raporo zivugwa nabyo birimo. Iyo bagiye bagashinguzamo M23 na government y'u Rwanda, icyo biba bigamije ni ukwerekana kugira ikibazo ni kiriya. Ariko harimo ibindi bibazo byinshi, harimo n'amagambo akoreshwa muri Congo, bivugwa n'abayobozi batandukanye bigamije bita hate speech, bigamije kukurura urwango rureba cyane cyane abavuga ikinyarwanda, by'umwihariko aho Abatutsi bo muri Congo bavuga ikinyarwanda ari nabo bakoze M23 kugira ngo birwaneho. Rero ibyo byose gufata akabazo k'ejo bundi ugasiga icyabiteye ntabwo bizazana umutekano urambye. Ariko kandi twanababwiye ko nk'u Rwanda natwe dukeneye umutekano, kandi hari uburyo bwashyizweho n'akarere turimo ndetse n'umuryango w'ubumwe bwa Afurika hose turimo, kandi twiteguye gutanga umusanzu wacu kugira ngo umutekano ugaruke muri aka karere turimo, mwihariko muri burasirazuba bwa Congo. Ariko ikibazo nyamukuru gihangayikishije u Rwanda kiri no ku isoko y'ibindi byose ni ingengabitekerezo ya Jenoside, ni FDLR, kandi n'imikoranire yayo n'ingabo za Congo. Ikindi navuze rero ni uko u Rwanda nk'ibindi bihugu byose rufite uburenganzira bwo gufata ingamba zikwiye kugira ngo zirinde umutekano w'igihugu, zirinde ubusugire bwacyo, kandi abaturage bo umutekano w'abaturage nawo ubungabungwe nk'uko bikwiye.
murakoze nyakubahwa minister mu bindi byagarutsweho hano abanyarwanda bifuza wenda ko mwabibasobanura neza nk'umurongo byafashwe ni kibazo cya Paul Rusesabagina yanagikomojeho ko mu byo mwaganiriye na president wa Republika nacyo cyari kirimo cyahawe uhe murongo ngira ngo hari ibibazo byagarutsweho byo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo icya Paul Rusesabagina n'ibindi umuntu yanagira amatsiko yo kumenya uru ruzinduko rwe mbere na mbere rwari rugamije iki Yango uruzinduko rwe rwari rugamije gutsura umubano hagati y'u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko bisanzwe ubundi dufitanye umubano mwiza dufitanye n'imikoranire myiza mu nzego zitandukanye n'ubutwererane ari ibijyanye kubungabunga amahoro hirya no hino ku isi gahunda z'ubuzima igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyaradufashije mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19 ariko hari na gahunda zindi zo mu rwego rw'ubuzima dufatanyije ndetse n'ibindi byinshi bijyanye n'ubucuruzi ndetse n'ishoramari dufitanye rero gahunda nini y'ubutwererane kandi igenda neza ibindi bibazo rero ni biriho n'iyo ngibyo by'umutekano mu karere kacu harimo cyumwe ariko imirwano yubuye mu minsi yashize mu burasirazuba bwa Kongo ndetse bikazanamo n'ibibazo ku Rwanda kuko nk'uko mubyibuka mu kwezi kwa gatatu mu kwezi kwa gatanu mu kwezi kwa gatandatu hari ibisasu byagiye bigwa mu majyaruguru y'igihugu cyacu ndetse bikomeretsa n'abantu bisenya n'ibikorwa remezo n'amazu y'abaturage ibyo byose rero twese byaraduhungabanyije nibyo byari ngombwa ko biganirwaho kuko nk'uko mwahoze mubivuga hari ibirego byarizwe u Rwanda ariko habonetse n'umwanya wo kugira ngo tubasobanurire neza ku bintu byifashe muri aka karere be kujya bafata akantu kamwe ka kejo ubundi ka M23 biyibagize isoko y'ibibazo bindi byatumye na M23 ibaho nk'uko nari maze kubisobanura mu kanya nanone ikibazo cya Paul Rusesabagina twibwe nta kibazo dufite Paul Rusesabagina ni umunyarwanda wakoze ibyaha bizwi by'iterabwoba yashyizeho umutwe witwaje intwaro uraza wica abantu mu Rwanda uwo mutwe n'uyu munsi ntabwo urasenyuka uracyariho yarafashwe acibwa urubanza mu buryo bwubahirije amategeko y'u Rwanda ndetse n'amategeko mpuzamahanga ashyirwa imbere y'inkiko biba no ku mugaragaro bishyirwa no mu ndimi zitandukanye kugira ngo abatumva ikinyarwanda bumve ibiriho kuri twebwe rero urubanza rwararangiye rwaraciwe burundu yarakatiwe arafunze nk'abandi banyabyaha bandi bashobora kuba bari muri gereza kubera ibyaha bitandukanye baregewe imbere y'inkiko zikabacira urubanza zikabakatira twebwe naho bigarukira ibindi barimo ngo ni umuntu wari ufite ibyangombwa byo kuba muri Amerika kuba yagirwa uburyo we amategeko cyangwa se ibyo yakoze byirengagizwa mu gihe dufite abantu babipfiriyemo mu gihe dufite n'abandi bakomeretse n'imiryango yasigaye aho ngaho mu gihe Rusesabagina atari nawe wenyine wacira urubanza muri kiriya bikorwa bakurikiranwagaho harimo abandi 20 uyu munsi rero gufata umwe gusa kuvuga ko kubera ko yari afite ibyangombwa bimwemerera kuba muri Amerika ubwo ibyo yakora byose mu Rwanda ntabwo bikwiye kwirengagizwa ibindi wagenderaho ngo ni umuntu wabaye ikirangirire mu buryo nabo babigezemo uruhare kugira ngo agire iryo zina bakamwitirira ibikorwa bitangaje twebwe hano mu Rwanda tutabona kandi ibyo yakora byose wakore n'ibikorwa byari byo byose bihebuje ntabwo byo nta gikorwa na kimwe wakora cyatuma hari abakubwira ngo ibyaha byose uzakora wowe ntabwo uzabikurikiranwaho ibyo ngibyo nibyo twabasobanuriye twebwe rero nta kibazo gihari umuntu yarafashwe yacirwa urubanza mu buryo bwubahirije amategeko ahabwa uburenganzira bwe niba atarabashije kubukoresha ni biba bihisemo uyu munsi icyo kibazo twebwe kiri ku ruhande yarakatiwe yararangiza ibihano bye
abandi benshi bakatiwe n'inkiko. Murakoze. Nitwa Sumta Kabo, inkuru y'ijwi rya Amerika. Kuri icyo kibazo abagiriweho ingaruka n'ibyo bitero, hari abafite impungenge kuko igitutu cy'imahanga ndetse n'ibihugu by'amahanga bishobora gutuma Leta y'u Rwanda yagamburuzwa ikaba yamurekura, wenda igihano cye kitarangiye. Mwabivugaho iki? Kugamburuzwa kwa guverinoma y'u Rwanda ngira ngo ni ubwa mbere byaba bibayeho mu mateka y'iki gihugu, ariko ntabwo biteganyijwe. Umuntu yarakatiwe, afite igihano yahawe, arafunze, azarangiza igihano cye. Ibindi bijyanye no kuba yarekurwa cyangwa yagira ati, ibyo byose bifite amategeko abigenga, kandi hari biba bikeneye kuzuzwa kugira ngo nayo mategeko abashe gukurikizwa. Rero gutekereza ko hari igitutu kizatuma Abanyarwanda bazabyuka mu gitondo bakumva ngo hari umuntu wafunguwe kubera igitutu cy'amahanga, ntabwo biriho, ntabyungira ngo n'aba bose nicyo baba batekereza ngo igitutu ngo biracika, ntabwo bizabaho. Nagira ngo dufate ibindi bibazo bibiri hanyuma dusoze. Murakoze. Honorable, nitwa Scovia Mutesi, ndi umunyamakuru w'ikinyamakuru mu rwa Gasabo. Nyakubaho, umuntu akumvisha uvuga ko muzarinda umutekano w'igihugu mukasubira nanone ku bijyanye no kuba abatutsi bo bavuga ikinyarwanda bari muri Congo ariho hakomoka M23 bakabihuza n'u Rwanda. Natwe turibaza ngo kuki bihura n'u Rwanda? Ubu buryo bwo kurinda uyu mutekano munavuga FDLR ni uko mushobora kujya muri Congo guhiga FDLR cyangwa gufasha abamusa nk'aho muvuga ko inkomoko y'ibibazo bafite bikomoka kuba ari Abanyarwanda FDLR? Murakoze. Reka mbisubiremo, ntabwo u Rwanda ruzugera rurenga imipaka rugiye gufasha uwo ari we wese mu bikorwa arimo icyo yaba aharanira cyose. Ntabwo u Rwanda twohereza ingabo mu mahanga gushyigikira leta zishanganye n'ibibazo by'umutekano, murabizi za Centrafrica, murabizi za Mozambique, ariko ntabwo haba igikorwa kijyanye no gufasha umutwe witwaje intwaro uwo ari wo wose. Nanone ariko igihe umutekano w'igihugu ubangamiwe, ukaba ubangamiwe n'abantu babarizwa hanaha cyangwa se bakora ibikorwa bari kuko ibyerekeye n'ubusugire bw'igihugu, ntabwo bivuga ngo umuntu agomba kuba yakinjiyemo. Ubwo ni uburyo bumwe, ariko muri iki gihe ushobora no guhagarara, ni nk'uko nahagarara ahangaha ngatera ibuye ku muturanyi, ntabwo mba ninjiye mu rugo rwe, ariko umutekano we mba nawe uhungabanyije. Ibikorwa rero byakorwa ibyo ari byo byose biba bijyanye n'uburyo uwo mutekano ubangamiwe n'icyo uturukaho aho kiri. Ibyo nibyo bishobora gutuma icyemezo cyafatwa cy'ibikorwa byakorwa cyajyana n'uburyo n'isoko y'umutekano muke uko bimeze. Abantu binjiye mu gihugu ushobora guhangana nabo ukabasubiza inyuma, ariko buriya niyo bahagarara hakurya bakarasa cyangwa se bakisuganya ukamenya ngo barategura igitero hariya muri metero zingahe z'umupaka, hari ibindi bikorwa bishobora kujyana n'iyo threat n'icyo kibazo cy'umutekano ubona cyiza. Ntabwo abantu bakwicara gusa ngo bategereje ko abantu bashaka guhungabanya umutekano babanza kwinjira mu gihugu bakica abantu bagasenya ibikorwa remezo bakagira bate. No kubabuza kubigeraho ni imwe mu ngamba ishoboka. Mama.
kome tu chenshi jitara Inyere ya none ya hari wimanzi Tumuvugiri gwi wahane waruye Oni waharambe wa yawazbe Arihe nganji ya heri ngahama Muzi mahanzi turahagusha Aye ye aye ye kosha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire nti mufite internet ni musure insinzi tv musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo aya makuru meza akomeza abagereho insinzi tv isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.